Mbega tugiye gutumira abakiriya. Ego. Fofo! Namubonye. Na bro. Na bro. Fanta coca ndende na bro. Ni ushaka wowe? Si ujye gutuma. Oya bakoreshe ntuze. Murayikoresha. Muducu kuri iki? Oya azane citro ndende na coca tubigire bibiri. Birebire byose. Umva. Azane citro na coca birebire. Okay, azane citro rero ndende. Citro ndende imwe. Na broke byiri. Na broke byiri. Ushake broke ahantu ziri zane byiri. Broke. Ni inzoga ugenda ubaze inzoga yitwa bro. Reka ngusukire kuri Johnson hawe n'abafana banjye kuri Instagram jaba gukunda. Eh madam. Eko. Wowe upima. Oh shit. Wese nate agende aho ngaho tubari ho tuyohereza. Ahubwo agiye ku oya ashaka kujya ku mwagenti ahita kubikuriza. Abikuze. Okay. Mbega tugiye gutumira abakiriya. Ego. Fofo! Namubonye. Ku kibuno cyawe cyaguze. Abantu bakomeje kwibaza ngo ariko kira kinini cyane. Cyangwa si. Cyanjye sha. Yabana ndakwambara cyo ndusanga nari cyangwa se ndabishyira saa sita umuntu akabishyira saa sita abana n'undi bagasinzira rimwe bakava ubundi ntabwo ndakwereka ibintu byanjye abana n'undi ahindi abana bakuze
abantu bakuru hanyuma abana baraza kugira ngo basangahe ariko nyine abantu basanga bamushye barabizi ko sigera samunane abari muri byinshi reka dushimira abaterankunga bateye nk'uko bakagura Johnson barakoze cyane numvise bavuze ngo brandine cyane na brandine niwe namufashe mu mutwe yakoze cyane brandine harimo uwitwa Hope Hope thank you n'uwitwa Vivine Vivine thank you n'uwitwa Gisetsa what Janet I'm going to go to the house. Agasha nuko imyenda mutsange muri ko nambara kuri live ndeweza kurambara. That's first. Iki kurikira surprise. Supplies. Ni supplies. Iyi kindi ntago ibyo ukorera kuri for dancer. Uraza guhera kuri for dancer? No kuvuga ngo ndaza like kwanza dutondekanyirize live ufite hano. No kuvuga tonight. Yes, ntago live ndeweza kuri account yanjye ya for dancer. Iraza kubera kuri fofo gutyo mbivuze kane kane fofo kane kane fofo kane kane uturonga inyuma urahitungahe tuninyu turonga turaje tubipininge mukanya muri cyo cyo niyo ni iribuze kubera iribuze guca sex life sibyo tracking life yes hari abantu bari kubajiba batangiye kuvuga ngo aho ni mugiye gukora amahano ngo ubwo ngo siporo no kandi wapi nakazi ubuje kwerekana akazi kawe njewe nje gushimisha abafana banje n'abakiriya banje gushimisha abakiriya banje ni kabonasi banategeka bakiriya na kabonasi kabakiriya okay ure murumva ko twaje muri bonasi y'abakiriya abakiriya ba fofo dance uyu munsi muraza kubukurikirana live ariko hano afite na take of course hano hari take out twakuza niyo wayibaye I'm going to go to the house. Gitandukanye n'icyo rusanzu bakorera. Kuko ratubwiye ngo ufite nk'eshatu. Iyo muri dushe, iyo muri ebyiri. Isanzwe. Iyo muri dushe. Iyo muri dushe. Mani, umva nyine kandi ko muri dushe ariko ukumva neza. Amazi kumanukiraho mu biro wawe. Ubwo hari umwenda uribuze gukoresha? Yeah. Amazi kumanukiraho. Amazi makoga cyegeke. Ndikubyumvisha mu vananje bwanje niteye ubushagari. No, witeye ubusa. Ndumva ntiteye. Pega icyana. Ubwo ntuzi kuza gushiduka wewe. Niteye. Eh. Woza ni fabu ngo ukore iki? Sibyo. Amafufu abakunzi bawe ejo twari turi kumwe. Batubwiye bati dukunda fofo nababwiye muzajya mutuma duhora kwa fofo bafite baravuga bati dukunda fofo ndibaza abantu batangaje ko ufite live uyu munsi baravuga bati jihadi nta wundi muntu dushobora gutuma kwa fofo ni wowe
tugerere yutu umutubarize koko imva n'imvano icyo ni iyo abonye abakunzi bawe bishimiye ko bakurikirana live yawe ubyakira gute ndishima cyane imbaraga zo kongera gukora live koko commentaire baguha ushize ariko kima mwe ukora live ukora account yanjye nuko ko barabipotinze cyane then barayifunga numva ngize umushi yawo abantu bandipotinze ndavuga akenda na biretse undi n'undi niki wabwira ko nk'abo bantu baba bafite amashyari nababwira gutya ji uku nta n'ikindi kintu narenza ntabwo ari buhe ariko ripotinga umuntu bakagwemba wabi rero nyine fuck yourself sibyo rero ugore niyo mpamvu ahise ufata ndavuganika nyishyira ahandi nabwo bitangira kunca intege n'inshe ariko umva abantu bazi inbox fofo gikora live twege turahari imbozi va kumbo va kunzerereza ubwo abazimu burimo dusigaranye baraza kuza kuri fofo kane kane uturongo tune ndaje mbishyire kuri account yanjye ni yanjye rwose ndayishyiraho yego tushyireho kuko jewe satan gura mega ji gura mega ji hajye basubiriremo bataza kuvuga ngo biri ngo amajwi ngo ntagari kumvikana gura mbizi zihajye kandi noho bacomeka amatelefone yawe ucomeka telefone yawe comeka telefone babiri baze gutaha kare niba ufite smart tv uze connecta telefone kuri none nibwo uri bubone gwede neza gwede ariko sibi nice koko wahanyagiye gwede neza it's a shit what mama gave Yes, hanyuma abantu bari bavuga bati ngo ni umuco watakaye ngo abantu ngo ntago umuntu ashobora kubyina kuriya. Abantu baje bamenya kujyana na visi igezweho. Ntabwo tukiri kugaza Imana, urumva? Bafite imyenda y'amabara, visi tugiye tugomba kujyana n'ibigezweho. Urumva? Sibyo? Niba batari bazi club, urumva club zikaba zaraje tugomba gukoresha club icyo bazizaniye. Yego. Urumva? Ntabwo njye nzasigazwa inyuma n'amateka. Ntuzasigazwa inyuma n'amateka. Hanyuma abimyemerere. Bapfu bagendera ku idini bo wababwira iki bati menye iby'idini byawe nanjye menye ibyanjye nta dini na rimwe ngiye ngendera ku nta na rimwe hanyuma abantu bicara bakavuga bati uriya muntu arananiranye yarananiranye bo wababwira iki ikindi abakobwa baba bafite iyo mpano yo kuba babyina ako kazi kakaba nananiye nde sinananiye nananiye nde niba ntarananiye mama nananiye wowe nacongeza amurye Ujye gukingira nande so mukirinya. Numvise ari umuntu komanda. Ko ntabwo nzi ko atari umuntu. Eh? Ni twa tundi mu. Eh, kan. Isa hanga njya masha kwarenga ndi kigufisha. Kuri ya numuntu musore. Chanze ni umusore. Asa. Okay, reka tugushimire fofo. Wakoze cyane nizere yuko abantu bakomeza gukurikirana live wongera ubibutse ahantu bari buze gukurikirana kuri fofo fofo kane kane uturongo tune niho uri buze kubikurikirana live ni buze kubera then ntuze kubura please ndetse baraza no kuyikurikirana hehe no kuri kwa jihadi no kuri white tv kuri youtube yego nibaze kuza gucikwa mu kanya n'ubundi tugiye kubazanira live ya ama instagram turarike n'abantu nanone tubogiba tuyibakangurire reka tubanze tukureke mbanze natsi myo usome ucurure kugira ngo batse gatomere batse gatomere imyoto ay ay nabyo Okay, mwakoze cyane kudukurikirana. Twizere yuko mukanya muri giye gukurikirana live yacu ndetse ya fofo kuri fofo kane kane uturongo tune dutambitse ikindi murayikurikirana kuri iyo. Niba batari kumenya iyo account reka nze mbishyire kuri kuyanjye fofo dancer ndi nimugende mwireyo ngiye kwitaga ingaho. Naye muvuga amasaha ya live se. Nge nanze gukura mutavuza amasaha. Isaha ni satanu zuzuye z'ijoro live iragitangiye. Nibaze kuza gucikwa. Uriya muntu aje kureba? Wakwinjira ugakora nta kibazo.